Do you feel the vibes? Jamani, nongeye kubaha ikaze hano kuri The Sam Connect. Ni cya kiganiro cyacu cya My Day Show. Hano rero turi kuri terrain, tuzajya tugenda tubaza abantu ibibazo, abashije gusubiza ibibazo bitatu bakabitsinda, hari ibihembo by'umwihariko byabateganyirijwe. Nzajya ngenda negera umuntu rero mubaze ibibazo, ubasha kubitsinda ni nk'amasinya. Ndaza gusaba nkurikire, ngende negera umuntu mubaze, ubundi tayari dukomeze ikiganiro cyacu. Make sure ko wakoze subscribe, share ndetse na comment, ubundi dukomeze tuve mu bwiza tujye mu bundi. Aha, uri tayari? Yes. Witwa ndetse tubwira abagukurikiye nyine akazina kawe. Amazina yanjye banyita wa Mariya Jeannette. Wa Mariya, bamwita Uwa Mariya Jeannette. Tugiye kumubaza ibibazo rero, ibibazo bitatu, namara kubitsinda igihembo cye kirateganyijwe. Uri tayari? Hano kuri microphone handitseho ngo iki? Hara. Itegereze neza. Hara. Kuri microphone handitseho ngo iki? Handitseho day. Itegereze neza. My day show. Handitseho? My day show. Aha handitseho ngo "My Day Show". Ewana kabisa, warasomye. Ikigaragara cyo ngiye gutangira nkubaze bya bibazo byanjye. Ujya usenga? Yes. Ujya usenga? Aha, arasenga. Ngiye kukubaza akabazo ko muri Bibiliya, uhita ugasubiza nk'umusirimu kugira ngo ibihembo tayari uhite ubyegukana. Ikibazo cya mbere kiragira giti: ko muri Bibiliya bajya bavuga ko nyine inzoka yigeze gushuka Eva ikamuha urubuto, inzoka ijya guha Eva urubuto yakoresheje akahe kaboko? Yakoresheje akaboko, yakoresheje Muceceke, muceceke, tubwire, yakoresheje akahe kaboko? Yakoresheje akaboko k'ibumoso. Yakoresheje. Twagiye n'ikibazo cyacu cya gatatu. Uri tayari? Uri tayari gusubiza n'icya gatatu? Abantu barimo kuvuga ngo ufite ubwoba. Aya ntabwo ari bwinshi. Gerageza asa nk'uzamura akajwi cyane kugira ngo abantu badukurikiye baze kukumva. Nta bwoba mfite. Ehe, yavuze ati nta bwoba afite, yamaramaje. Ikibazo cya gatatu kiragira giti: aha, Yesu uramuzi ko hari ikanzu yambaraga? Yego. None ikanzu yambaraga yadozwe n'uwuhe mutayeri? Wapi, ntabwo namumenya, hoho ndatsinzwe. Gerageza, gerageza, ntabwo wahita unanirwa. Eh? Gerageza byibuze wowe ubyumva ute nk'umuntu nyine, si wambwiye ko usenga se? Nk'umuntu usenga, ikanzu nyine Yesu yambaraga yadozwe n'uwuhe mutayeri? Sha, ni Dorokasi. Ok, ngo ni Dorokasi. Uri sure neza ko ari Dorokasi? Ntabwo ndi sure neza. Ni ugufomboza. Ok, ntacyo, icyo kibazo kirakugoye, reka nkwibarize ikindi. Hari isake yabitse cyagiye baza gufata Yesu. Iyo sake yabitse wumva ariyo kwani? Kwa Farawo. Kwa Farawo. Mva, nta wundi muntu ndi kubaza. Isake ngo wumva ariyo kwani? Mbo njye nitwa Rovi, wowe witwa nde? Rugaba Jean Claude. Witwa Rugaba Jean Claude. Iki kiganiro rero bacyita My Day Show, gica kuri The Sam Connect, ukajyaho ugakora subscribe. Ujya ukoresha interineti? Interinete wapi, ntabwo nanjye nkoresha interinete. Bo ntabwo uyikoresha, ntacyo. Mufite utubazo duke cyane ngiye kubaza. Muri Bibiliya bajya bakunda kuvuga ngo inzoka nyine ngo yashutse Eva, ngo imuhereza itunda nyine, nimba ari itunda ararifata nyine. None njye ikibazo mfite cy'amatsiko: inzoka ijya guhereza Eva urwo rubuto nyine yakoresheje akahe kaboko? K'ibumoso. Yakoresheje akaboko k'ibumoso? Yakoresheje akaboko k'ibumoso? Koresha akaboko nta k'iburyo. Yakoresheje ak'iburyo. None nyine aho ngaho hari ikintu ntumvamo: kuva ryari inzoka igira akaboko? Eh? Kuva ryari inzoka Igira akaboko. Nako nta nzoka igira. Nta kaboko igira. Ewana, urakoze cyane kabisa. Reka tubaze n'abandi twumve, ntarebe. Aha rero ikiganiro cyacu kiracyakomeje, turagenda tubaza abantu ibibazo bicya twagiye tubategura nyine mu buryo bwo gutyaza ubwenge. Turajya tubaza umuntu adusubize, ubundi namwe murusheho gukomeza gusobanukirwa. Hano, salama bro, imeze bite se? Ni fresh. Ewana kabisa, ndabibona wewe uri umusani. Yeah. Njye nitwa Rovio, wewe witwa nde? Nitwa Sam. Hano rero ni The Sam Connect, nicyo kiganiro turi gukora nyine gica kuri internet, kuri YouTube. Sasa turimo turagenda tubaza abantu ibibazo kugira ngo turusheho kuganira. Ndabona uri umusani, nifuje kuganira nawe. Mu buzima busanzwe ukora iki? Akazi gasanzwe k'amaboko nyine, ibintu nk'ibyo nyine tu. Ubwo ni ibiraka mu yandi magambo, akazi kabonetse kose wagakora. Rero twe turi abanyamakuru bo kuri The Sam Connect, turimo turabaza abantu ibibazo. Ujya usenga? Ndasenga. Amba ubwo nimba usenga bivuze ngo unasoma Bibiliya. Muri Bibiliya bajya bavuga ngo inzoka yigeze gushuka Eva, irangije ngo imuha urubuto nyine kugira ngo aruhe Adamu. None akaboko iyo nzoka yakoresheje ishuka Eva ni akahe kaboko? Akaboko? Yakoresheje ihereza urubuto Eva. Yakoresheje akahe kaboko yo kubyumva? Turimo turaganira. Ntago nkazi. Ntabwo kazi, urabyumva ute? Byibuze tubwire ukuntu ubyumva. Mu bigaragara ni nk'ak'ibumoso. Ni ak'ibumoso. None kuva ryari inzoka igira akaboko? Wapi, ntaho mbizi. Kandi naho hantu usomye ntago mazi. Okay, gira akantu k'akanama k'ubuzima wagira nk'abantu wenda badukurikiye, wenda muri mu kigero kimwe, wenda we nk'ishusho nyine isi yaguhaye ubuzima, wabagira nk'iyihe nama? Gusa inama nagira nk'urubyiruko, nk'abantu turi mu rugero rumwe nyine, abari munsi yanjye, abari hejuru yanjye, kugabanya ibintu by'ubusambanyi nyine, ibiyobyabwenge. Aha uti kugabanya ibintu by'ubusambanyi. Ibintu by'ubusambanyi kubigabanya gute? Nibyo bimajije kuba byinshi cyane kuri iyi si rwose. Ah bro, kwese uko mpoza ku kintu cy'ubusambanyi. Kwese uko mpoza ku kintu Niyo cy'ubusambanyi. mpamvu nyine nkunda kubibona kenshi. Okay, cyane cyane mu rubyiruko. No, akabazo k'amatsiko, uracyari imanzi? Eh? Uracyari imanzi? Ndacyari imanzi. Iwacu ntabwo turoga. Ikiganiro ni My Day Show, turimo tugenda tubaza abantu utubazo tw'amatsiko, bamara kudusubiza ubundi tugakomeza twinjoyinga. Muze muraho neza. None waretse nkakubaza utubazo duke? Turimo turagenda tubaza abantu utubazo. Urimo urihuta, sawa, ntacyo bitwaye, naho ubutaha. Ikiganiro kiracyari My Day Show, channel ni The Sam Connect, tubabwira ko ushaka gukora subscribe, like ndetse na comment. Witwa nde se? Tuyisenge Fabrice. Njyewe nitwa Rovio nyine, turi abanyamakuru bo kuri The Sam Connect. Turimo nyine turagenda tubaza abantu utuntu tw'utubazo twa gospel mu buryo bwo kugira ngo turusheho kugenda dusobanukirwa nyine ibintu by'iyobokamana. Hari ikintu biziho? Aya. Nta kintu biziho? Ntabwo ujya usenga? Ndasenga. Urasenga. Aho nubwo na Bibiliya bivuze ngo urayisoma. Aha akabazo ka nyuma nyine ni akabazo kamwe gusa nkubaza nyine, utubwire ukuntu byumva, duhita twikomereza. Sasa nyine Yesu yambaraga ikanzu, ntubizi? Iriya kanzu yambaraga wumva yaradozwe nande? Yadodewe mu yihe atelier? Ntabwo napfa kubimenya. Ntabwo rero wasomye Bibiliya. Okay, gira akanama wagira abantu k'ubuzima badukurikiye, byibuze nko mu buzima ubayemo. Ese ubuzima ububona gute? Niyo nama wagira nk'abantu muri mu kigero kimwe? Ni ugukora cyane, bakaba bashakisha ubuzima bwiza, bagashakisha amafaranga. Bagashakisha amafaranga. Kuko yaba niyo yabuze amafaranga, niyo yaba yarabuze, ni ukuyashakisha kandi tugakora neza hano twese hamwe. Aha urubatse? Ufite umugore? Ewana kabisa, uri umuntu w'umugabo. Asante kandi wakoze cyane. Aha njye rero banyita Rovio bro, wowe witwa nde? Nitwa Kimenyi. Aha witwa Kimenyi. Kimenyi, abantu bakuzi wiki? Usanzwe ukora iki mu buzima busanzwe? Murakoze kubaza ikibazo cyiza. Ugerageze urebe hariya muri kamera kugira ngo Ko numva amatinya cyane, uramurambona neza? Arimo arakubona neza ibyo ari byo byose. Turimo turagenda tubaza abantu utubazo. Aho nanjye kukubaza akabazo kimwe: urasenga? Reka mbanze nsubize ikibazo cya mbere. Ikibazo cya mbere. Warumbaje ngo ese ngo abantu banzi iki, ngo nkora iki? Abantu bakuze icyo, usanzwe ukora iki? Okay, abantu icyo banziho ni ugushushanya abantu bishimye cyangwa se bababaye, bambaye cyangwa batambaye. Icyo nicyo abantu banziho. Nkaba ndi umu artiste. Uri umu artiste. Byiza cyane bro, byiza cyane kabisa, ewa. Kabisa, eh? Iyo ni impano idasanzwe, ni ubugeni bwa danger. Aha none tubwire ibyo bintu nyine kugira ngo umwatize byibuze, urasenga? Nibyo, ndasenga, ariko cyane imisengere yanjye ntabwo ari nk'iyi isanzwe. Jye nkora meditation. Ukora meditation. Ubwo ni muri iyo dini basenga batyo? Umuntu wese yabikora, ntabwo ari ngombwa kugira ngo ujye mu gice runaka cy'idini cyangwa se. Usenga ku giti cyawe? Aha Kimenyi rero ngo asenga ku giti cyiwe. Buri muntu aba afite imyizere ye bitewe n'uko agenda abyumva. Ndetse byibuze hari inkuru, byibuze inkuru zo muri Bibiliya, hari ubwo uzemera? Zimwe ndazemera, ariko izindi nkazishidikanyaho, izindi sinzemera. Impamvu bavuga ngo isi imeze gutya, ngo irimo imihangayiko, baravuga ngo ni uko ngo Eva ngo yashutse Adamu. Ibyo bintu urabyemera? Ntabwo mbyemera. Ubwo ni ukuvuga ngo iriya story yabo y'ukuntu inzoka yagiye ikegera Eva, ikamushuka, ikamuha urubuto, ntabwo ubyemera? Yenda nabyemezwa n'umuntu wari uhari ibyo biba, ariko atari ibyo ngibyo. Byagorana. Byagorana. Okay, urakoze cyane. Byibuze nk'umuntu w'umu artiste, ese wagiriye inama nk'abandi bantu bafite impano? Hari abafite impano y'ubwa artiste n'izindi n'izindi. Ni nk'inama wagira umuntu ufite impano ashaka kuzamura? Namugira inama yo guca kuri My Day Show, urumva, hanyuma bamara gucaho bakadusanga, tukabigisha uburyo umuntu ashobora kubyaza umusaruro impano karemano Imana yamuremanye, atiriwe avuga ngo arajya kwiga amashuri atandukanye, mu gihe ashobora kumara umwanya n'igihe kinini n'amafaranga nta kintu. Aha arakoze cyane rero. Uyu Kimenyi ni umwe mu bashushanyi b'abahanga, yanashushanyije n'ifoto ya Bikira Mariya, arashushanya rwose ntibashushanye. Urakoze cyane kimwe. Na Yezu umwana w'Imana. Na Yesu umwana w'Imana. Aha tugerayo ku musozo, ikiganiro cya My Day Show kuri The Sam Connect. Mukomeze mudukurikirane, tuba tubafitiye ibiganiro byiza cyane biryoheye amatwi n'amaso, kandi ndabizi bizajya bikomeza kugenda neza. Ciao, hasta la vista.